نعم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. وبعد، نموك شمال سبحانه وتعالى نموك في رزاء ومحمد صلى الله عليه وسلم مهرون مجشام دوكوميجي نسمر جاتشو أو تريكو ربير همغي إميتيريري إسنجي شرجين ومان محمد صلى الله عليه وسلم من تكبير إلى تسليم غهيرا كوري تكبير كجزا كوري السلام ويموسكا توجزي كي سمر جاتشور جاتشميني كيندا أهو تري بريبري همي صلاة الليل بشاتي كوغانغو نيسين جيشو جنو ممان محمد صلى الله عليه وسلم جاني جورو إسي نيغوتي إنو ممان محمد صلى الله عليه وسلم يجاغا إساري تيانغو سي إكورا أما سين جيشو يعني جورو إيو يشرقاو أمغامبي وكبجوكا نيجورو إمان سبحانه وتعالى مري قرآن إفغانغو ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعث ربك مقاما محمودا غمبجوكري ومن الليل غمبجوكري ننجرو فتهجد به نافلة لك غو أجوبجوكا وسنجيزي تانغوسي وسبي إمان سبحانه وتعالى وساري نكوان غو إمان سبحانه وتعالى مري آية وزن غو فتهجد بشاتي كفوغان غو تهجد أبوندي تهجد إبنجي بني بغارة غزايوكو إجهاجر رو تانيجرو تانغوسي قيام الليل إفتي إريندزينا لتاري قيام الليل أبوغو أري تهجد كوراكو إمان سبحانه وتعالى مري آية وزن غو ومن الليل فتهجد به غمجوكوري ناني nijoro cyangwa se nubyuka nijoro uje uhagarara igihagararo cyanijoro aricyo yise nafila talaka asa rabbuka cyangwa se asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmuda imana subhanahu wa ta'ala ishobora kuzakuzamura mu nzego kwera kubyuka kwawe nijoro nuko ngo icyo tukunguka mbere na mbere nuko imana subhanahu wa ta'ala muri aya yise cyangwa se yahamagaye igihagararo cyanijoro tahajjud cyangwa se tahajjud bishatse kuvuga ngo igihagararo cyanijoro kwa twa kwita qiyamul layli cyangwa se twa kwita tahajjudi nuko ngo mwishomo ryacu ryo munsi mwisomo rya 19 turi burebere hamwe imiterere cyangwa se ni gute intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yajaga ikora amasengesho yani joro atara amasengesho yitegeko cyangwa se qiyamul layli cyangwa se tahajjud turi burebere narebere hamwe atharo cyangwa se nayahe matunda cyangwa se nizihe nyungu umuntu ashaka kuba yabona mu kubyuka nijoro cyangwa se mu kuba yashiraho umugambi wo kubyuka nijoro narebera nta hamwe hikma ese ni hikma cyangwa se nuwehe bugenge buri mu bwo kuba umuntu ashaka kuba yabyuka nijoro kugira ngo asingize imana subhanahu wa ta'ala batubyira yuko kana rasulullah sallallahu alayhi wa sallama rubbama yajharu bil qira'ati fiha wa rubbama asarra yaqsiru al qira'ata fiha taratan wa yutiluha ta ahyanan taratan inwa imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallama batubyira yuko kana yajharu bil qira'ati fiha inwa imana muhammad sallama iyo yashiragaho umugambi wo kubyuka nijoro yajyaga isoma rimwe na rimwe mu ijwi riranguruye bishatse kuvuga ngo yasomaga alhamdu mu ijwi riranguruye hanyuma akongeraho indi sura mu ijwi riranguruye wa rubbama asarra kandi rimwe na rimwe hari igihe yasomaga cyangwa se yabyukaga nijoro agasoma suratul fatiha mu ibaga cyangwa se ataranguruye ijwi cyangwa se agasoma n'indi sura inyuma ya suratul fatiha mu ijwi ritari ijwi rirangwe cyangwa se mwibanga yaqsiru alqira'ata fiha yajyaga rimwe na rimwe igisomo cyangwa se igisomo cye cyabaga ari kigufi wa yatiluha yahyana kandi na rimwe hari igihe igisomo kinwe imana muhammadin sallallahu alayhi wasallam cyabaga ari kirekire icyo tuvana muri ibara cyangwa se muri phrase cyangwa se muri interuro nuko iyo umuntu afite umugambi wo kubyuka nijoro ashobora kuba yasoma mu ijwi riranguruye suratul fatiha n'andi masura yandi cyangwa se akaba yasoma mu ijwi cyangwa se akaba yasoma mu ibanga ntasome mu ijwi riranguruye ibi byose biremewe cyangwa cyangwa se akaba yasoma aya ndende cyangwa se akaba yasoma aya ngufi ariko ibyiza nuko umuntu yashize umugambi wo gusoma cyangwa se wo kubyuka nijoro ibyiza nuko yasoma aya ndende cyangwa se ibyiza nuko igisomo cye cyaba kirekire kubera yuko qiyamul layli impamvu yiswe qiyamul layli nuko umuntu ahagarara nijoro igihagararo kirekire atari igihagararo kigufi kandi muri sunna y'inwe imana muhammadin sallallahu alayhi wasallam nk'ukuntu abdullahi ibn mas'ud radiyallahu anhu abitubyira atubyira yuko
ko inu imana muhammadin sallallahu alaihi wasallam yahagararaga ninjoro yahagararo kirekire na aisha radhiyallahu anha atubyira yuko kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqumu min al-layli hatta tatafatara qadamahu inu imana muhammadin sallallahu alaihi wasallam yajaga abyuka ninjoro kugeza ubwo ibirenge bye cyangwa kugeza ubwo amaguru ye yazanaga ibyunzwe cyangwa se ibyo yakubera gusingiza imana subhanahu wa ta'ala cyangwa se kubera guhagarara igihe kirekire Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ya Abdullah ibn Mas'ud ari mu basobanuzi ba Qur'an kandi no mu basahaba bakomeye binwe mana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama atubyira yuko sallaytu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama layla falam yazal qa'iman hatta hamamtu bi amrin su'in Abdullah ibn Mas'ud atubyira yuko rimwe yasenze cyangwa se rimwe yasenze isengesho rya nijoro hamwe n'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama falam yazal qa'iman inwe imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallama bijanye n'igisomo bijanye nuko inwe imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallama iyo yahagararaga nijoro yahagararaga igihagararo kirekire hatta hamamtu bi amrin su'i abdullah ibn mas'ud turayuko kugeza ubwo nageze mu iswala hanyuma ngambira cyangwa se ntekereza kuba nakora ikintu kitari cyiza ubundi inwe imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallama mukubyuka nijoro cyangwa se mu gukora igihagararo cy'nijoro ubundi igihagararo cy'nijoro ntabwo ari itegeko ko umuntu agikora mu mbaga cyangwa se kuba umuntu ashaka kuba yabyuka nijoro ntabwo ari itegeko ahubwo ni sunna cyangwa se ni igikorwa cyiza nuko ngo inwe imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallama hari yashyiragaho umugambi wo kubyuka nijoro rimwe agasari wenyine cyangwa se rimwe na rimwe akaba yakora amasengesho cyangwa se yakora amasengesho nijoro ari kumwe n'abasahaba be cyangwa se n'abasangirange ndobe ba Abdullah ibn Mas'ud cyangwa se ba Abdullah ibn Abbas cyangwa se ba Huzaifa ibn al-Yaman ariko muri hadisi ya Abdullah ibn Mas'ud atubyira yuko rimwe asenze cyangwa se rimwe ari kumwe n'umwe imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama mu isengesho rya nijoro kugeza ubwo bijyanye n'igisomo kirekire kirimo imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama yatekereje igikorwa kitari cyiza Abdullah ibn Mas'ud faqira wama hamamta ese baramubaza cyangwa se abasahaba yararimo arabyira iyi hadisi baramubwira ati wama hamamta ya Abdullah cyangwa se wama hamamta ese ni cyo kintu cyangwa se wama hamamta bi amri tu'i ese ni cyo gikorwa kibi ushaka kuba waratekereje kuba wakora arabyira ati ngo qala hamamtu an aq'uda wa athara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ngo mu byukuri natekereje igikorwa kibi cyo kuba nshobora kuba nakwicara mu iswala cyangwa se nareka inwe imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kandi naje gusa kandi inwe imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ihagaze mu iswala nuko ngo abasahaba binwe imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ntago bakoraga ikintu inwe imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam itarimo irakora nuko ngo iyo inwe imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yabaga ahagaze mu iswala cyangwa se mu masengesho abasahaba nabo barahagararaga iyo inwe imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yabaga yicaye abasahaba baricaraga ubundi kwicara mu iswala ntago ari ikibazo ariko abasahaba bijyanye n'urukundo bijyanye n'uburyo bari barasobanukiwe idini bijyanye n'uburyo bashaka kuba bakwisanisha n'inwe imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Mas'ud yatekereje yuko kwicara mu iswala kandi inwe imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ihagaze mu iswala ari igikorwa kitari cyiza kuri we kuko yari umusahaba ukomeye w'inwe imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kandi yagombaga kuba gukora ikiza cyangwa se yagombaga gukora bya bindi inwe imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yakoraga nimba inwe imana sallallahu alayhi wasallam ihagaze mu iswala na mpamvu Abdullah ibn Mas'ud yagombaga kuba yakwicara mu iswala nemba bavuze ngo fatta hamamtu bi amrin sukugeza ubwo natekereje yuko nshaka kuba nakora igikorwa kibi igikorwa cyo kunshaka kuba nakwicara mu iswala kandi inwe imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ihagaze ntabwo ari hano gusa kuko imana subhanahu wa ta'ala muri Qur'an muri surati hujurat ivuga ngo ya ayyuhalladhina amanu yemwe abemeye la tuqaddimu bayna yadayillahi wa rasulihi ahangaha abasalaf cyangwa se abatwanjirije beza mu gusobanura ya la tuqaddimu bayna yadayillahi wa rasulihi baravuze ngo la taqulu hatta yaqula ar-rasul abandi baravuze ngo la taftatu hatta yufti an-nabi abandi baravuze ati ngo la taf'alu hatta yaf'ala ar-rasul baravuze ati ngo la tuqaddimu bayna yadayillahi wa rasulihi cyangwa se ngo ntimuzagire icyo mukora mbere yuko inwe imana Muhammad sallama igira icyo ikora bivuga ati ngo Abdullah ibn Mas'ud kuba yakwicara mu iswala inwe imana Muhammad sallama ihagaze kuri we cyari igikorwa kitari cyiza kuri we cyari igikorwa kitari cyiza ubundi kwicara mu iswala ntabwo ari ikibazo kuba umuntu yaba ari gusa ari mu iswala akaruha cyangwa se akumva ararambiwe ashaka ko yakwicara ariko abasahaba bijyanye n'urukundo bijyanye n'uburyo bashakaga kuba bakwisanisha n'inwe imana Muhammad sallama cyangwa se bijyanye n'ukuntu bumvaga batagomba guca ukubiri n'inyigisho z'inwe imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaravuze ati ngo
ata kugeza ubwo hamamtu bi amri ntu inatekereje kuba shobora kuba nakora igikorwa kibi cyo kuba nshobora kuba nakwicara mu isala kandi inwe imana Muhammad sallallahu alayhi ihagaze mu isala kandi imana ivuga ngo la tuqaddimu bayna yaday la wasa nimuzagira icyo mukora cyangwa se nimuzagira ibyo muvuga cyangwa se la taqulu hatta yaqula ar-rasul nimuzavuge nuko ngo iyo haje amri cyangwa se iyo haje itegeko cyangwa se iyo haje ikintu abasahaba ntago bavugaga mbere yuko inwe imana Muhammad sallallahu alayhi ifata umwanzuro ariko bitandukanye n'iki gihe cyacu aho usanga umuntu rimwe na rimwe afala nta umenya afite kudini cyangwa se nta umenya afite ariko iyo haje fatwa ahita afata fatwa ariko abasahaba kujye cyabo kujye kino mu imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam iyo babonaga ikintu cyangwa se iyo bagiraga ngo bajye iyo bashaka kuba bagira icyo bakora mbere na mbere umuntu bafataga reference cyangwa se umuntu bafataga urugero rwiza ni inwe imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam niba mvumuri hadith Abdullah ibn Mas'ud bango ni gute nari kwicara mu iswala kandi inwe imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ihagaze iyi hadith tugaragaza yuko igihagararo kino mu imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam cyanijoro cyabaga ari kire kwa ko Abdullah ibn Mas'ud nimba rubusaba akaba yaratekereje kuba yakwicara mu iswala inwe imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ihagaze ni bigaragaza yuko igisomo cyangwa se igihagararo kino mu imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam cyabaga ari kireke ni byiza kuri babandi bashaka kuba bagambira kuba bahagarara nijoro ni byiza kuba bagerageza kuba igihagararo cyabo bakigira kirekire kubera yuko turi kurebera hamwe imiterere isengesho rye n'inwe imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam uburyo imiterere cyangwa se ni gute iswala inwe imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yari ite ese ni gute inwe imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yajyaga ikora amasengesho nijoro ese ni gute inwe imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yajyaga ikora amasengesho ya witri ese ni gute inwe imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yajyaga ikora amasengesho ya ijuma ese ni gute inwe imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yakoraga isengesho ry'ilaidi ese ni gute inwe imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yifataga mu iswala nema utikora hamwe imiterere niko ngo iyo umuntu agambire kuba yahagarara igihagararo cy'nijoro nko twavuze muri isomo ryacu ryo no munsi isomo rya 19 nawe ajye ahagarara nk'uko inwe imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yajyaga ikora amasengesho ariko angaha ntago twese dufite imbaraga z'inwe imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ariko ibyiza umuntu ajye ahagarara igihagararo kirekire bijyanye n'ubushobozi bwe ni nacyo kigaragara muri hadith ya hadith tugaragaza yuko ni sunna ni byiza kuba igihagararo cy'nijoro cyangwa se qiyamul layl cyangwa se tahajjud yaba ndende gato nk'uko inwe imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam abitugaragaje muri hadith nabwo ari Abdullah ibn Mas'ud wenyine utubwira ibingibi na Hudhayfa ibn al-Yaman atubwira yuko sallaytu ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam dhat layla nigeze gusari inwe imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam rimwe mu ijoro cyangwa se rimwe mu ijoro حتى فافتتح البقرة فقلت يركع عند المئة إن ومن حسلما يرتانجي إسوما سورة البقرة أليف لاميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين هنمتي عبد ويونغيو حذيفة بن العمان أرتيتي رزا تنقسي أرتيتي زا متمر فقاتي إن ومن محمد صلى الله عليه وسلم إشوا قبا إيبوجي كوري ركو تنقسي سيربقونا مي كوري آية إيجانا أريكون هاوغارو كونغو كوبيا جنجز ثم مضى فقلت هنمتي إن ومن حسلما إيجيز كوري aya ijana yarakomeje irasoma faqultu ahudhaifatu arabgati yusalli biha fi rak'ataini famadha faqultu yarka'u biha hanyuma tingu hake igihe kirekire Abdullah uyungu yuhudhaifatu bin al-Yaman arabgati ngo mbyukuri nta kibazo ariko reka ntegereze imwe imana Muhammad ashakuba ari burangize iyi surata al-Baqara thumma iftataha an-nisaa imwe imana Muhammad yarakomeje irangije surata al-Baqara yarakomeje inasoma surata an-nisaa faqara'aha thumma iftataha آل عمران فقرأها يقرأ مترسلا إذا مر بآية فيها تسبيح سبح وإذا مر بسؤال سأل وإذا مر بتعوذ تعوذ بتجريكم مي حديث يا حذيفة بن اليمان قم جكري يتيتري شيوكو إرمي مار محمد صلى الله عليه وسلم أشو أقوبا يا جكري ركو تيانغو سياكو نما كري آية يشانا أريكون حقا لكو كن بيا جنزي كوركو إرمي مار محمد صلى الله عليه وسلم إراكو مجي إرسوما إرانجز سورة البقرة هنماتي itangira surat nisa nayo irayisoma irayirangiza hanyuma ati ngo ikomeza kuri ali imran nayo irayisoma irayirangiza hanyuma ati ngo yaqra mutarassilan ati ngo inwe imana sallama yajyaga isoma aya kuyindi cyangwa se yajyaga isoma itihuta idha marra bi ayatin fiha tasbihu sabaha nuko inwe imana Muhammad sallallahu alayhi wasallama iyo yageraga kuri aya muri yo mu gisomo cyo cyanijoro iyo yageraga kuri aya irimo tasbihi irimo gusengiza imana subhanahu wa ta'ala sabaha yajyaga asingiza imana subhanahu wa ta'ala wa idha marra bi ali nsaala iyo ageraga kuri aya imo addu'a cyangwa se irimo ubusabe irimo rahma yasabaga imana subhanahu wa ta'ala iko yamushyira muri abo ngabo bazagira amahirwe kuba babona rahma z'imana subhanahu wa ta'ala wa idha marra bita'awudhi ta'awadha iyo inwe imana muhammad sallallahu alayhi wasallam ageraga kuri aya irimo wa'idi cyangwa se irimo ibihano kuri babandi bazaba barakoze ibikorwa bibi cyangwa se babandi bazaba bari mu muriro inwe imana sallallahu alayhi wasallam avuga ati a'udhu billahi min dhalika cyangwa se yitaga ivuga ngo mana ndagusaba yuko wandinda kuba muri abo ngabo icyo tuvana muri hadith mbere na mbere nuko igisomo kiri
kimwe mana Muhammad sallallahu alaihi wasallam cyabaga ari kirekire ko tujye kuyasomye suratu al-Baqara yusoma suratu an-Nisa yusoma suratu Ali Imran hanyuma tingo yanasomaga aya kuyindi ntabwo yasomaga yihuta ariko twebwe ntabwo twabibasha kwa ko nureba suratu an-Nisa ukara suratu Ali Imran ukasira suratu al-Baqara ni hafa majuzu 5 ariko kimwe mana sallama yasomaga amajuzu 5 kuri raka kandi itihuta hanyuma tingo yagera kuri aya irimo tasbihi sabbaha yageraga kuri aya irimo tasbihi yajyaga asingiza imana subhanahu wa ta'ala wa idha marra bi su'alin sa'ala yageraga kuri aya irimo addu'a cyangwa se irimo ubusabe cyangwa se irimo ahantu munashaka kuyasaba imana subhanahu wa ta'ala yitaga sa imana subhanahu wa ta'ala akaba tingo mana ndagusaba yuko natwe adushira muri abo ngabo wa idha marra bi ta'awudhin ta'awadha hanyuma tingo yageraga kuri aya igaragaza yuko abantu bazakora ikorwa bibazajya mu miro cyangwa se babandi bahugusha imitima yabo bazajya mu biro irimo imana sallama yitaga ngo a'udhu billahi min dhalika mana ndagusaba yuko waturinda cyangwa se wandinda kuzaba muri abangaba nuko ngo muri sunna cyangwa se ifa idatuvana hano nuko ngo muri sunna iswala ya nijoro cyangwa se qiyamul layl iyo umuntu ari gusoma aya kuri babandi uryoshaka kwabaza icyarabu cyangwa se basobanukiwe idini ni byiza kuba umuntu yajya soma aya yakumva ifite maana cyangwa se ifite ubusobanuro nk'uko tubibona muri hadisi ubusobanuro urugero ni aya igaragaza yuko abantu bazajya mu muriro bazakora ibikorwa bibi akaba yasaba imana subhanahu wa ta'ala bikamurinda kubajya muri abantu cyangwa se nimba ari aya igaragaza yuko abantu bagomba gusaba ubusabe bagomba gusaba imana magufira ni byiza kuba nawe yahita asaba magufira cyangwa se nimba ari aya igaragaza yuko harimo tasbihi akaba yasingiza nawe yasingiza bana subhanahu wa ta'ala kwa muri hadisi ya Abi Hurayra radhiyallahu anhu atujya yuko inwa imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam muri zimwe muri aya cyangwa se zimwe muri sura hari giye asomaga izo sura hanyuma yagera ku mera zayo agasaba imana subhanahu wa ta'ala magfira urugero ni surati mursalati inwa imana sallallahu atujya yuko yageraga kuri aya ngo urugero yagera kuri aya ivuga ngo fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun ese hari iyayandi magambo ataranga ya Qur'an washobora kuba bakwemera nuko inwa Imana Muhammad yitagwa ngo qala amanna billahi yitagwa ngo mu byuhuri ngo turizera cyangwa se twemeye Imana subhanahu wa ta'ala ini hadisi ya Abi Hurayra tugaragaza ko iyo inwe Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yageraga kuri aya irimo amwe mu magambo agaragaza yuko Imana subhanahu wa ta'ala iri ihambaye amwe mu magambo agaragaza yuko Allah subhanahu wa ta'ala niwe usho bintu cyose nuko Imana subhanahu wa ta'ala muri hadisi tubya yuko inwe Imana sallallahu alaihi wasallam yasomaga surati mursalat wal mursalat urfa fal asifati asfa wan nashirati nashra kugeza ubwo yageraga kuri aya fabi hadith ba'dahu yu'minun iyo yarangizaga iyi sura yahita ivuga qala amanna billahi ngo mbyukuri ngo mbyukuri twemeye imana subhanahu wa ta'ala ntabwo ari muri sura gusa no muri surati la uqsim bi yawmil qiyamah wa la uqsim bin nafsi lawama ayahsabu al insanu alla najma idhama yinu mwa sallama yayisomaga ikagera kuri ayivuga ngo alaysa dhalika bi qadirin ala an yuhyi al mauta ese ntabwo abona yuko imana subhanahu wa ta'ala ishobora kuba yazura babandi bapfuye imana inwe imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yahita ivuga bala wa ana ala dhalika min ash-shahidin ngo mbyukuri nange ndi muri babandi bahamya ibingibi ibingibi ni bigaragaza yuko iyo inwe imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yabyukaga igihagarukya nijoro ikagera kuri aya zirimo gusingiza imana subhanahu wa ta'ala yahita gisingiza imana subhanahu wa ta'ala yagera kuri aya irimo ubusabe yahita gisaba imana subhanahu wa ta'ala yagera kuri aya irimo ibihano kuri babandi bazakora nabi igahita isaba imana subhanahu wa ta'ala yuko yamuvana muri abo bantu bazagira ibyo bihano kwa ngo ni sunna cyangwa se ni sunna ni umugenzo w'inwe imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuba mu gihe umuntu yabyuka nijoro yagera kuri aya akayisoma ayisobanukiwe akumva ni aya irimo ibihano ni byiza ko yasaba Imana subhanahu wa ta'ala yuko yamurinda kuba muri abo bantu bazajya mu bihano cyangwa se kuba irimo aya igaragaza ubuhambari bw'Imana subhanahu wa ta'ala cyangwa se ihamya neza bya bindi Imana subhanahu wa ta'ala yahamije muri Qur'an ni byiza nawe kuba yavuga ati Imana ndi muri abo bandi babihamya cyangwa se kuba yaba yasoma ahirimo tasbih ni byiza kuba yahita nawe asaba akora tasbih cyangwa se asingiza imana subhanahu wa ta'ala kubera yuko ni sunna inwe imana muhammad sallallahu alayhi wasallam cyangwa se ni umugenzo inwe imana muhammad sallallahu alayhi wasallam mugiso mu iswala ye nijoro cyangwa se mu gisomo cye cya nijoro iyo yageraga kuri aya ziteye gutya cyangwa se aya zimeze gutya yahitaga nawe asingiza imana subhanahu wa ta'ala cyangwa se agasaba imana subhanahu wa ta'ala yuko amuvana muri abantu azajya muriro cyangwa se akikinga ku imana subhanahu wa ta'ala yuko yamurinda ibibi by'umuriro cyangwa se yamurinda ibibi bya yawmal qiyama nuko ngo kuri hadisi ya Abi Hurayra tani hadisi tugaragaza yuko ni sunna ni sunna ni sunna kuba umuntu ariko rimwe na rimwe wa nduzi cyarabu kwa ko ntabwo wabivuga utazi cyarabu kusha kwa bisoma mudua kuri sujud urugero ushobora kusobanukiwe ugasoma suratul fatiha ukaba wisobanukiwe uyumva ukaba wasohoshera indi sura ukaba uyumva rimwe na rimwe ukaba wumvamo ubusobanuro bwa Qur'an ni byiza nawe kuba wagera ku murongo ari umurongo ushishikariza abantu kuba
kuba baba mu bantu beza ni byiza no kwa Imana subhanahu wa ta'ala yuko baba mu bantu beza cyangwa se ari umurongo ugaragaza yuko baba andi bahuguje imitima yabo bazajya mu roho ni byiza kwa Imana subhanahu wa ta'ala yuko yakuvana muri abo ngabo bahuguje imitima yabo ariko ibi ngibi umuntu abikora mu iswala ya nijoro muri qiyamul layl bera yuko mu masala yandi asanga salatul isha cyangwa salatul maghribi abamenyi baratandukanye hari tafsir cyangwa se harandi magambo bongeye kuranga ariko twebwe turi kureba iswala ya nijoro cyangwa se salatul layl ni iswala ya nijoro inumwe mana muhammadin sallallahu alayhi wa sallama hanyuma ikindi afaru salatu cyangwa se nihizie naye matunda cyangwa se nizie faida umuntu ashobora kuba yavana mu gihagararo cya nijoro cyangwa se mu iswala ya nijoro mbere na mbere ni mahabbatu fi qulubil akhirin uko umuntu yo abyuka gusari nijoro cyangwa se yo asari nijoro mbere na mbere abona urukundo abantu baramukunda kubera guhagarara nijoro cyangwa se gusari nijoro kuko imana subhanahu wa ta'ala yuhibbuhu ala khalqi allah subhanahu wa ta'ala amukundisha ibirema bye nibyo cyagusanga umuntu nubwo nta mutunga afite cyangwa se nubwo nta cyubahiro afite mu bantu ariko abantu baramukunda bijyanye n'igikorwa cyiza akora cyane nijoro cyo kuba ashobora kuba yahagarara nijoro ariko umuntu ntamenye impamvu abantu bamukunda ikindi cyakabiri ni sa'atu firiski nuko imana subhanahu wa ta'ala imwangurira amafunguro kwango wa wundi ubyuka gusari nijoro allah subhanahu wa ta'ala amwangurira amafunguro ye hanyuma ikindi cyagatatu ni nuru fi wajhi nuko imana subhanahu wa ta'ala noneho ishira nuru ishira urumuri mu buranga bwe kuburyo umuntu abari wa wundi uhora aseka uhora ufite akanyamuneza uhora afite umunezero bijyanye n'igikorwa cyiza akora cyo kuba ashobora kuba yabyuka nijoro agasari hanyuma ikindi ni kuwatu fi jasadihi nuko ashobora kuba yagira imbaraga mu mubiri we kuko ntabwo ushobora kuba wabyuka nijoro ugasari nijoro buri munsi ugahagara amasaha abiri cyangwa se isaha imwe usingiza imana subhanahu wa ta'ala usaba imana subhanahu wa ta'ala ngo uzarware rubagimandi cyangwa se uzarware indwara z'imitsi hanyuma hikma cyangwa se hikma ubugenge buri mu gihagaro cya nijoro mbere na mbere nuko igihagaro cya nijoro gituma nikigaragaza yuko wa wundi ukora igihagaro cya nijoro aba atari muri babandi bakora amasengesho kugira ngo abantu bababone kwera yuko ntagushaka guhagara nijoro amasa abiri abandi baryamye uvuge ati ngo nukwibonekeza kwera ko rimwe na rimwe hari umuntu ajya gusari dhuhuri kugira ngo abantu bamubone ko asari cyangwa se kugira ngo abone yuko ari tajiri fulani yatanze mu nzira z'Imana cyangwa se yaje mu modoka nziza ariko nijoro aba ari ibanga ryawe n'Imana subhanahu wa ta'ala nukuvuga ngo uyu muntu abyutse gusari nijoro ni ikimenyetso kigaragaza yuko ari kure yari ya cyangwa se ukwigaragaza ku bantu kwera ko nagushaka kwifungira mu cyumba cyawe ugasingiza Imana subhanahu wa ta'ala ugasaba Imana subhanahu wa ta'ala hanyuma ati ngo uvuge ngo ubikora kugira ngo abantu bakone hanyuma ikindi umuntu ashi hikma yo kuba umuntu ashaka kuba yabyuka gusari nijoro nuko istijabatu lidua nuko iyo umuntu abyuka gusari nijoro aba afite cyangwa se aqrabu li istijabati lidua nuko umuntu aba afite amahirwe menshi yo kuba ubusabe bwe imana subhanahu wa ta'ala ibusubiza cyangwa se imwakira ubusabe bwe kubera yuko nijoro imana subhanahu wa ta'ala iraza ikamanuka bugati ese ninde uri tayari cyangwa se ninde witeguye kuba yansaba ngo muhe cyangwa se kuba yagira icyo ansaba nkaba namusubiza ubusabe bwe kwango uyu umuntu abyuka gusari nijoro mbere na mbere ni ibigaragaza yuko akora amasengesho atayakoze kubera riya cyangwa se kugira ngo abantu bamubone ikindi cyakabiri nuko uyu umuntu akora amasengesho nijoro aba afite amahirwe menshi yo kuba ubusabe bwe cyangwa se iswala ye yakirwa n'Imana subhanahu wa ta'ala kwango muri isomo ryacu ry'uno munsi twarebeye hamwe rya salatul layli nuko twabonye yuko igihagararo kinwe Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallama cyabaga ari kirekire kandi rimwe na rimwe hari yasomaga mu ijwi riranguruye cyangwa se agasoma mu ijwi ritaranguriye hanyuma twabonye ko ni sunna kuba umuntu mu gisagaro cye cya nijoro yagera kuri aya irimo ubusabe agasaba Imana subhanahu wa ta'ala cyangwa se yagera kuri aya irimo ta'awudhu irimo kuba Imana subhanahu wa ta'ala yaravuze ati abantu runaka bazajya mu muriro cyangwa se abantu runaka bazakora ibikorwa bibi bazajya mu muriro kuba nawe yagera kuri aya yagera kuri aya agasaba Imana subhanahu wa ta'ala yuko yamurinda kuba yazaba muri abo bantu hanyuma ikindi twungukiye muri somo ryacu ry'uno munsi nuko twabonye yuko umuntu ashobora kuba yahagarara nijoro agasoma mu ibanga cyangwa se akaba yasoma mu ijwi riranguruye kandi ni byiza ni sunna cyangwa se ni umugenzo mwiza w'umwe Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuba igihagararo cya nijoro cyaba kirekire wabillahi tawfik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.